dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro. Radio umwe munsi kuwa kane tariki 12 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2024. Tuba twinjiye muri studio tumanuka nk'uko bisanzwe mu karere k'ibiyaga bigari, tureba tunasesengura uko ibintu bihagaze, uko muri geopolitiki ibintu birimo kugenda byipangura, cyane cyane ko nk'uko umwaka umwe kujya mubikurikirana kuri radio umwe, hari byinshi cyane birimo kugenda bihinduka nyuma y'aho iyi nama ya Congo, inama ya Ushinzwe ubutumwa mu baperezida b'Abanyafurika, igihugu cya Congo cyaboneye umwanya mwiza wo kuba cyasinyira amasezerano menshi cyane, arimo abaterankunga barenga amasosiyete 500 agomba kuzaza gutangira gukora cyane cyane mu bijyanye n'ibikorwa remezo. Ibyo byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri abashinwa bagiye kuza kumenamo za miliyari, nk'uko tubizi ariko abanyamurayi ba imperialisti bakaba badashaka ko igihugu cya Afurika icyo aricyo cyose cyatera imbere, cyakwiteza imbere, kuko bashaka kugira ngo bakipinge Afurika, ibihugu bya Afurika babaha bwa bufashanyo bw'intica n'ikize, nyuma gutwara imitungo yabo bakajya kuyubakamo za Paris, za London cyangwa se za Brussels. Ibyo ni ibintu muzi twese twabikomeje kugira tuvuga. Umuntu biba bita Facinati mu ariko mukaba profesi bakasinya amasezerano menshi cyane, buriya iyo tuvuze ngo Congo irimo iragenda yerekeza mu ntambwe nziza yo kuzatera imbere, nuko twe tuzi ko iyo turanye n'umukire haba hari amahirwe menshi cyane ko nawe uzaba umukire, kuko niba Congo ikize igatera imbere izakubona ubucuruzi n'ibihugu 9 bikikije. Kuvuga ngo Congo irimo ikora neza n'ibihugu 9 bikikije bizakura neza, kuko abaho za eshanze komerisiyo akabantu bifubagane n'i Kigali ntabyo bazi, bahitamo gukoresha imbaraga bakagenda araza rubaye bagacukura, ubundi amakamyo indege n'amakamyo bigapakira bigatwara ba imperialiste, ubundi bakagwiza komerisiyo, ubundi ariko ukasanga ntacyo bimariye Abanyafurika. Rero akaba ari ibintu birimo kugaragara ko abantu twabonye kuri radio umwe twabonye kubabwira ko kuva umuntu bita Putin yatangiza intambara na Ukraine, leta y'isi yarahindutse. Watumanye imyaka 2 n'igice 3 murabizi, nabone kubabwira nti Putin agiye kurasa Ukraine kandi ikarita y'isi izahita ihinduka. Abantu ntabwo babyumvaga, kuko abantu bahugiye muri cya kintu cya kera cy'igikonoshwa cy'ubwoba, babwira ngo Amerika irakomeye, ngo Abanyaburayi nati irakomeye, ngo Putin agiye kumutwika. Ariko ngiye narababwiraga nti Putin naramusomye neza yakubwiye ikintu aragikora. Kuba rero mubona ko mu by'ukuri intambara y'Ukraine itumye hari byinshi cyane bigomba kuzahinduka muri Afurika, cyane cyane ko mubona ko hari ibihugu bitatu bimaze kwishyira hamwe, za Nigeria, Burkina Faso ndetse na n'igihugu bita Mali. Ibihugu bitatu biriya bloke bifite ihikiwe n'u Burusiya bigaragara cyane, aho hari intwari Traore, Ibrahim Traore, umushuti wa Putin. Rwose Putin yaravuze ati uyu mwana uyu musore rwose ngomba kumuproteja, kuko bigaragara ko ari uzabahuza Afurika. Nk'iyo no kumwumva avuga ati umuntu bita Paul Kagame yakagombye kuvanamo ingabo kubera yuko Congo abana bayo bakagombye guhozwa amarira. Ibyo byose wagira ngo twagiye tubwirana ko ni ibikino. Ubwo Felix yabwiraga ati Kagame yize umufezi Erdogan kandi ko kuzatera igihugu cyanjye noneho ni ukwiyahura. Kagame kubera ko ngo ari generali yumva ko umusivili ntacyo azamutwara, kuko atamenye nuko faci byose yanyujije muri ya ntambara diplomatique, ya ntambara diplomasi ndetse na guerre médiatique na guerre économique, arabanza ageza mu nguni ibabaje cyane kuruta Paul Kagame na ba imperialiste biwe ntimukabeshyirizo za FPR na RDF baya n'abanyabiraka, kubera yuko Kagame na RDF operatinga on behalf cyangwa barwana izo ntambara mu cyimbo cy'Abanyaburayi batagishobora kuza muri Afurika kuza gukora izo ntambara. Bityo rero tujya tubona ko mu by'ukuri ibintu bikomeye cyane, aho turimo tubona noneho bigiye gutangira nyuma y'uko igihugu cya Congo cyakoze diplomasi mu Tafaci, yakoze diplomasi tumye gusobanurira amahanga, ndetse natwe muri opozisiyo nyarwanda tumye gusobanurira amahanga, kuko twe turabizi neza ko Paul Kagame na Kiki bafatanyije bari burika igihugu, kubera ko niba bashwanye ngo duturanye. Reba
muri Congo ni ikibazo, ibirunze ni ikibazo, Tanzania nta wabona kuva muri icyo gihe cya Kikwete, Uganda naho ni ikibazo gikomeye cyane. Mukakabari babwira ati mujya guhunahuna bakakubita, kandi mu gihe imitungo ye amaforex biro menshi cyane ari mu Kampala ari aya Kabera acungwa na mushiki we, ibintu ntabwo babizi. Kabari muri bukashuka abantu ngo babwira abantu ngo nimakajya Uganda ngo barabungura bahondagura ngo mujya guhunahuna. Ariko nakumenyesha ko imitungo forex bureau ziri mu Kampala hariya zifite biliyoni ni za Paul Bunyoni z'umuntu bita Kabarebe uriya ngo uriya zicungwa na mushiki we. Uraze gushinga forex bureau mu Kampala, icyo bivuze deposit batanga ubwayo yonyine ni miliyoni 250 z'amanyarwanda deposit kugira ngo wemererwe gufungura forex bureau mu Kampala. Umuntu afite imyaka 10-20 urumva ko biba bimeze. Iyo kagari ni kwenye dukuri cha tuwa tuti Mwita Paul Kagame ya jize kuri cha mjie runaka ya jifita mawuko ya wanya Amerika ni tina wanya burai hako nibia shaka kongo wala hivu ojira bijira kute hako nago ya jiza menya ko akazikewa ywara muhai kara njie kanda wanya jitu guwose jishwaso wala chigira alisa damo ya kule shishwe mugu disabiza cha mugu se nyuru wa Irani njie chijeze hiha kute ya kuwete kubia jenda mayewona Paul Kagame na we mjie runaka ya kule shishwe muri Kongo mu tundi turere ariko yirengagije kuba mu bwiko byarangiye ko niba mwibuka igihe mu bita Blinken yajyaga Kigali agiye kureba uburyo rusogene yafungurwa yagiye agiye kubwira Kagame ibintu bibiri ahubwo ati Paul Kagame we need a peaceful political change zaho Kagame agomba kugenda kagara mu mahaye kararangiye ahubwo tugomba no gufungura rusesogene byumvikana akavanirwa muri Kongo byumvikana yakafungura uruga rwa politike ndetse gafungura n'imfungwa za politike n'abanyamakuru. Ibyo byose yanze kubikora anangira Farawo ni ibisanzwe. Felix yamubwiye ati nyamuneka gutera Congo this time none ugiye guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Kagame ngo we ntawe azabaza muri Kagame ari muri mu nteko yabwiye abadepite ati njyewe ntabwo tujya tubabwira abantu b'abanyuma bavuga uti umuti hakurya ariko uyu munsi banone ndakumenyesha ko bazalendo aribo barimo kuvugutira umuti b'abahungu ba RDF kuko ntabwo bimereye nabi bimereye neza bimeze nabi cyane kuko irimo birihuta cyane. Ahangaha twaba tubona ko mu by'ukuri noneho muri komite europeyene byatangiye kubyara amahari hari abatangiye noneho gusa naho bajijisha ngo berekane ko bababajwe n'ikibazo cya Congo ko Paul Kagame ari voyou tangiye ko namwe mu diplomati bo muri komite europeyene watangiye kwita Kagame ko ari voyou ko bakoze mistake komite europeyene isinyana amasezerano y'amoyo y'agaciro n'umuntu w'umu voyou byatangiye kubona ko Congo batereranye iriya myaka yose ibonye ba partenaires bari fiable Russia ndetse na za Turukiya cyane cyane Ubushinwa buje kumena mu demiliyari bigaragara ko mu by'ukuri Ubushinwa bwakandagiye mu nyaburayi kuzinjiramo bizagorana cyane kuko barimo barakubitwa muri Afurika kandi ku buryo bugaragara cyane. Ibyo nibyo twabwiraga abantu ko mu by'ukuri izi ntambara za Paul Kagame nkeka kabwa abakongomani mu minsi iri imbere bazaba bashimira Paul Kagame wateje intambara kuko ntibari kuzakanguka bari mu kintu cy'umusinziro ariko iyi ntambara ya Paul Kagame yatumye abakongomani bakanguka aho umuntu bita Felix yashoboye kumubiriza abaturage bose akavukamo icyo bita abazarendo. Ibi byose rero habayemo guerre médiatique cyangwa guerre diplomatique aho igihugu cya Congo ndetse na bamwe mu banyarwanda benshi cyane ba muri opposition kuko ibi byose turabizi ko intambara za Paul Kagame zita n'abana b'abanyarwanda mu nyungu ziwe n'aba imperialiste abantu bake mu gatsiko barya kuba ariya amafaranga ugasanga bo bituriye za Nyarutarama bagenda mu modoka zifite ya condition nta kibazo ariko abana ba rubanda bagwa muri ziriya ntambara aho banamye mina misozi ya za masisiye hose iyo bapfiriyeyo cyangwa bagakomerekeyeyo cyangwa bakabaza kajoriti ntacyo bongera kubamenya. Niba usanga abana babo bari mu nzererezi cyangwa babatwaye muri hariya muri za hariya kwa igikondo kwa Kabuga. Ibi byose kandi tugenda tubona mu by'ukuri mu bugome ndetse n'ubushinyaguzi aho ubona abana ba rubanda abambika imyenda ya tekisi rwo bakabikisha ariya mapeti bakumva ko ngo babaye bashuraze nega cyane cyane ko umuntu Paul Kagame we yisirambo yafata igihugu rwose aho ngo bararwanye barimo yihisha inyuma mu kinyuma nyuma igihugu Kigali ivuyemo umugabo aritega rwose aritakuma ati igihugu ndagifashe ariko nta utabizi neza ko abagize uruhare mu gufata mu kurangiza iriya ntambara mu by'ukuri bose bigijweyo abo turabazi bandi gute turabazi ba abo bitaga ba intare batinya turabazi abo bita ba ngumba ingo hari benshi cyane bagiye baga muri izo ntambara bagize uruhare rukomeye cyane bagiye bigizayo
turamuzi umuntu nka Nyamurangwa ari i Bugesera niwe wafashe na Kigali bakagira gutyo uko bamudemobilije mu wa mbere ngo yibye inka zo muri zari rubona inyana nk'esha atahari ariko bareba abasirikare bapakiraga amakamyo n'amakamyo anyura za Gabiro hariya buri munsi ukavuga uti bashaka kumuvanamo gusa kandi byumvikana akabikomeje rero muri komite y'Europe naho barimo gutangira kuvuga ko bagomba gufatwa ibihano bifatirwa Kagame kuko barangije kubona yuko bashyigikiye umuntu ariko utashoboye gukina umukino nk'uko bajyaga bamukinisha nk'uko nababwiye ko kuva intambara Ukraine yatangira Urusiya bukinjira mu ntambara ikarita y'isi yarahindutse Abanyaburayi ntacyo bakivuze ahubwo bitonde ko Congo ikagira amahoro Congo igatekana bizayivuze ko ibihugu icyenda bikikije icyo bishatse kuvuga ibihugu icyenda bikikije Congo Congo niyo gikikijwe n'ibihugu icyenda Congo itekanye biriya bihugu byose nabyo byatekana Congo ikize nabo bakira kuko ishanje kumenya ziba ziriho Abanyaburayi rero batangiye kubona ko bashinjwa nta mikino barimo batangiye kwagaza Congo faci ntacyo batakoze bashaka kumwica bagira gute Abanyamerika mabona ko nabo barimo gushira ishinga Congo nabo bangije kubona ko ntacyo bazabikoraho ibi byose kandi nituma tugenda tubona ko politiki ikarita y'isi yahindutse kuva intambara ya Ukraine itangira nibwo nabi babwiraga ntabwo mwabyumvaga ariko mugiye gutangira kubibona aho Abashinwa bavuze ko bagiye kuza kuinvestisa amafaranga billions nyinshi cyane mu bijyanye n'ibikorwa remezo muri Congo byumvikana ariko bo nta kashi bakeneye se basaba Congo bati twebwe muzatwishyura ibitaka tuzajya kwirungurira tugeze hariyo ariko ikigaragara cyo ni uko bya bintu Abanyaburayi bari barifuje ko Congo itagomba kugenda kugira imihanda Congo itagomba kuba connected donc nta mihanda ihuza amaprovinsi n'amadistrikti biriya byose zari kuri gahunda z'abamperialiste baba bagira ngo bazajye mu ishyamba ahantu bacukura izo zazabo za korota bafuha barurimo akabuga noneho abamperialiste bajye bazoza gushema indege n'abakozi babo bacukure mutazi n'ibiberamo kuri muri Congo hari abantu benshi cyane bacukura na ziriya rabiri bumvaga mu magana angahe ni utuntu tw'urubyiruko twagiye tuvuga ahantu hari ikirombe ku kirombe kigenda gikura amafaranga menshi cyane ni ko umutekano wako kibagenda gupfa bigasaba ko bakreatinga igisirikare ibi byose kandi rero twagiye tubona ko mu by'ukuri atari ibintu byoroshye ari ibintu byoroshye rwose twese tuba tubireba Katonga ariko i Rwanda nawo ntabwo byoroshye i Rwanda ntabwo byoroshye mu nama umuntu utandukungirihe yahuye n'uruva gusenya aho agitangira kuzana za shantaje zabo ngo FDR iri gahunda kuyicyura Congo yahisemo yababwiye ati ibya FDR mushyire ku ruhande nta muturage w'u Rwanda udasinzira kubera ko FDR yateye ahubwo twe dufite miliyoni 2,500,000 z'abakongomani bararwa ntambi mu makambi kubera ko RDF M23 bateye ati ibyo mwe kugira urwitwazo ibya FDR tuzongera kubiganira ari uko RDF itakiri ku butaka bw'u Rwanda sino ikizakomezaho operasiyo igomba gukomeza wazareno yagumye kuba fixinga Katongo rero bumva ko ari ibintu bitangiye guhinduka ku mwanya wabwiye ati FDR n'urwitwazo niba mushaka kuganira ku bya FDR mugomba kubanza kutuvira ku butaka cyangwa se dukomezemo intambara zinakomejemo aho Bazalendo bari Karungu faci niwe yakwemeye ibiganiro ariko Bazalendo ntabwo babirimo ko Bazalendo bamaze kuvamo indwanyi zikomeye cyane mu kinyejana cya 2021 haje kuboneka abahungu bitanga bakitangira igihugu bakitangira gakondo tukatubona ko ibintu byahinduye isura nayo byatumye plani za Paul Kagame zihinduka ngaho karibu tumubyina tubona ko mu by'ukuri rero izi ntambara zikomejemo kugenda zitera ibibazo mu murangura mu mvugo naho Congo noneho yagarutse yahinduye gahunda nabwiye ni Congo izashyira mu mutego ya diplomasi ya nduhungirehe mwene ngurube ibyo nabwiraga ngo byananiye ba nyirabyo babishumurije uriya musope mwene ngurube ntawe utayibona ko mu by'ukuri yakimbwa kashobotse kandi nubwo njye mbabwira ngo aho bukera kirayimya ikimasa ariko cyarangije kuyimya ikimasa cyarangije kuyimya izi ntambara za Paul Kagame byo twanyi kubona ko barimo kuzitsindwa agatonga ku rugamba ibintu birakomeye muri Masisi Wazalendo ingabo z'Abarundi zina Sedeke barimo barakubita bakora ama operasiyo menshi cyane yo kugenda ashegesha RDF 23 muri rucuro cyane cyane hafi ya za Kiwanja naho nubwo hari intambara tumwe tugenda tubona ko zirimo zigenda ziba kandi zi strategique ndetse na za Rubiru hariya hose aho ubona ko noneho M23 RDF barimo kugenda basa n'abarwana kinyuma nyuma ariko abana benshi bagenda bahagwa aho abagera ku 2020 bitanze mu cyumweru cyashize ariko barimo kugenda bapfa buri munsi barenga umunsi w'ejo bundi iminsi ibiri ishize bari magana angahe uyu munsi baraga abandi bagera ku 117 ukabona ko ibintu biramuje bikomeje mu byumweru operasiyo uko zimeze mu byumweru 3, 4, 5 ikigaragara cyo ni uko bari abahunguza bakubititsa benshi baravanyemo akabo karenge
kuri byose birimo biraba iyo SADC itaratangira kuri mu operasiyo zayo kubera ko za ndege zirahari ziteguye gukora akazi kuko ariya masuku yakazongera kugaruka ku rugamba sinzi uko bizagenda nabizi neza ko Kongo imaze kwibikaho indege zigera kuri 50 zingahe izo nizo tuzi hari n'izo tutazi kamo bizi neza ko amasisteme baguze mu Bushinwa ari sisteme zishobora kurasa mu bilometero 150 uvuye Goma cyangwa i Lubumbashi ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri Kongo noneho ubwo faciye bigaragara ati ngiye nzakurasa n'ibereye Goma Kigali ntabwo babyumvaga ariko Kigali yabanje kumenya ko imizigo yageze muri Kongo aho bafite ibikoresho bishobora kurasa mu bilometero 150 amvore duwazo mu kuvuga iyo mu kirere mu kuvuga ko rero bashobora kurasaza Nairobi cyangwa Dar es Salaam bumva ku Rwanda barurasa byo na feri toto cyane a partir ya Lubumbashi cyangwa Kisangani cyangwa se ahandi baba bari utera ko mu by'ukuri Kongo imiritibwa ku buryo bukomeye ikoresha irimo izana cyane cyane ko abashinwa bavuze ko bagiye kuzamura Kongo kuri standard ishimishije cyane aho nta gihugu kizongera kwitinyuka kandi koko ibikoresho Kongo imaze kwishyuraho n'amasezerano basinye Kongo ibaye igihugu cya gatatu kigiye gutunga ziriya sisiteme z'ibirwanisho ziteye ubwoba aho bivanyeho Egypt Misiri ndetse n'igihugu cya South Africa akurikiraho Congo gutunga ziriya birarwanisho bikomeye cyane kandi biteye ubwoba ngaho bagatonga ariho tugomba kwiba tuti ba abahungu ba RDF bagumye kugwa muri za Congo baza nibo bagumye kugenda bicura urusorongo iyo intama zo muri Vietnam niko nyamerika bazitsinze bazitsinzwe iyo igisikare kiba cyonyine ntabwo bari byari bya Vietnam byari gukunda akabaturage nabo binjiye mu ntambara uhinga gahinga n'imbunda utembera kayitemberana nuko barangije intambara y'Amerika muri Kongo nuko rero bazarendo n'abana baba ari abantu miliyoni 2,500 baho bari mu makampi aho hose bagomba kujya kurwana kugira ngo izo ntambara zigumye kuba kure y'amakampi y'ababyeyi babo bamwe bagenda banicwa kare mu mvuro mu ijambo muzarendo ryaje ribangamira gahunda za Paul Kagame n'aba imperialiste b'abanyaburayi ubona ko mu by'ukuri barota baryama barota mu bita muzarendo ko muzarendo yabaye muzarendo yasutse inshishi mu isupu y'aba imperialiste n'aba Kagame kare inama zo mubyo ubona ko zikomeye cyane rero turimo gukurikirana haba hari muri za Masisi cyane cyane nk'ahantu bita muri za Mbeto ntabwo byagukuma muri agglomeration ya Mbeto ntabwo byari byoroshye cyane mu gihe mwe muzi ko nazabushaje mu kutu bintu bitari bimeze neza hari ibintu tugenda za kirumba na mwuzi ukuntu byagiye bigenda muri abo mapasi mo kugenda bari bayemo natavugwa ariko ikigaragara cyo nuko RDF 13 no kugenda basifuzima cyane inkomere ni nyinshi abi Kigali bo barabizi bamwe kugenda baduha amakuru tubashimire cyane mujye mutugeza ayo makuru ibintu ntabwo byoroshye ariko ibyo byose kibazo cyose nuko mu bita Paul Kagame ntagiye tutambwiye tuti vana y'abana ba Rwanda cyo nejo ubundi tutazasiba ibyo namubwira nk'ikigaragara irukana karorebe ugira inama za kigabo kugifatana na mwitegereje ko ari abagabo ba Kigali ngo bigizwe na batazi ridogere yambone intore intore kazaho ziri hanze angaha ziba zivuga ngo Kagame ngo azabikora bazamera nka nyina wa Ryangombe baje kubwira bati imboga iramwivuganye ati ndabizi arayitahana hari abanyarwanda nabo baririye kubisaho bya Paul Kagame aho bari hose i Burayi mu Amerika na za Canada nayo hose babavuga bati Paul Kagame afite amayeri menshi cyane iriya ntambara azayitsinda kandi tuzasahura twongere twirire ibyo batamenye ni uko ubutegetsi bwihanutse muri Kongo akazafashi ufite patriotisme akagira gukunda igihugu kandi akaba yaremeje kuzangana na imperialiste izi ntambara zikomeye cyane aho bumwe kubwira abanyarwandakazi ba jenerali mudafite amaraso mu ntoki na kadiri bakoloneli mudafite amaraso ku ntoki na kadiriya bamaje mudafite na kadiriya ari abadepite bo n'abasenateri bo dufitanye urubanza niyo mpamvu nkunda buri munsi kuvuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza Kagame n'abariya bajenerali n'abariya bakoloneli bakagombye kuba rwanda baharanira ko igihugu kitinjizwa mu ntambara ku buriya buryo aho umugabo yafashe igisirikare akakigira nk'aho ari mafia nk'aho ari abamersoneri bagomba gukora aba imperialist kuko cyaje gikomeye cyane abanyarwanda tuzi tumwe kugira dukurikirana kuko izi ntambara ritime zirimo operasiyo zimo zigenda zikorwa kandi zimo zibanziriza operasiyo kandi zimo zitegurwa biragaragara ko mu minsi iri imbere itari ya kure cyane ya RDF 23 bazaba barimo bagotwa ubundi babakubitire mu gatebo nk'uko barafinde yavuze ati kugukubitira mu kadeyi kugukubitira korupye ibi muzabibonesha amaso ntacyo twabahishe abo twonye kuri radio umwe twagiye tubibabwira ko byanze bikunze ko intambara izagenda kandi ntabwo twibeshye abo twabanye makuru mu yibitse uko nagiye mba mbere ku buryo izi ntambara zimeze
akibi byose kabigenda bijyana ingaruka kuri ekonomi ndetse no ku bubanyi n'amahanga, aho ubona ko umuntu Paul Kagame yo kugenda aba izore arimo kugenda ashyirwa mu kwato tukayonza gukurikirana rero abanyarwanda abanyarwandakazi akaba navuga ni rero noneho rwose banyarwanda abanyarwandakazi reka duhagarikire hano nari nje kubabudetinga akazi kaba karabaye kenshi amakarito ni menshi cyane ariko ntibituza ko iyo tubonye akanya gatoya umuhungu w'iki kiganiro arimo gikora rwose gukerera karito ntinze mujye mutwihanganira kuko ibi byose tubifatanya n'uru rugamba turimo kandi twizere ko tuzatsinda kandi muzi nyembwe abanyarwanda ngo muhaguruke mukomere abahinga bahingira impinduramatwara abigisha bigisha impinduramatwara abatwaye moto mutware moto mutekereza kuzibohora mwivana ku iyo ngoma cyangwa ugatsiko kabanyunyuza mugakorera abandi birira abana banyu babuze amata cyangwa igitoki cyo kurya atari uko mutazi gukora ahubwo ari uko ari abanyunyuza ibi byose abanyarwanda murabibona kandi murabizi rero tugomba kugaruka kuri ba badepite bose ko iminsi iri imbere hari izababera mibi cyane ko hari ibibazo abazwa ibi byose bakora kuko babyumva ibyo babyemeza bari abasenateri bose hari icyo bazabazwa abasirikare bo twababwira ngo niba badakadiriya bazagerwa muri Congo muri Congo n'irimbi rya bose kandi turimo tujya tubibona ko mu by'ukuri intambara irimo kugenda ibagwa nabi nk'ibisanzwe rimwe kumwe nanjye Francois mutuye nk'ubuyobozi bwa radiyo umwe ibiganiro bya radiyo umwe na Kadashira turi kumwe kandi turakunda mujye mwibuka gukora subscribe like and share kandi mukwiye gusiga home commentary kubera ko arizo zubaka radiyo yanyu mukunda murakoze nawe utakandi mugumye gukurikirana ibintu hafi kubera ko ibintu birihuta cyane haribyo tuba tutababwira kubera ko hari amaposition ari yankuru tuba tutavuga ariko mu by'ukuri ibyayo turabikurikirana cyane kubera ko dufite intere kumenya ibibera muri Congo kubera ko umuti w'ikibazo cya Paul Kagame ndetse na Clique n'abayimperialiste bakorana uzava muri Congo murakoze Dukeneye amahoro dukeneye amahoro dukeneye amahoro dukeneye amahoro mu bantu dukeneye amahoro muri Afrika ku isi yose dukeneye amahoro dukeneye amahoro.